I found a NDRT kaba ndiwo mu murenge wa Mushonyi. Uyu mwanya turimo ni umwanya w'igikorwa cyiza Croix Rouge yateguye cyo guha abatishoboye amakaraba abiri yatoranijwe amasabune afite agaciro n'amasabune n'amakarito 338 harimo piyasa 380 birahabwa imiryango 104 n'amaradiyo 56 amaradiyo iradiyo imwe ifite agaciro k'7,000 itije imwe y'isabune ikaba ifite agaciro k'amafaranga 800 aba bantu nibo Croix Rouge y'u Rwanda yahisemo guha ibikoresho by'isuku ndetse no kugira ngo bajye batanga amakuru ku gihe mu gihe habaye ibiza mu gihe hari ikibazo cyavutse bakajya bumvira amakuru gihe no kugira ngo ibintu byabo birusheho kugenda neza umwanya wawe tugiye kwinjiramo ni uwo nguwo abo mugiye kubona aha ngaha murabona badukikije ni abantu tugiye guhereza ibyo bikoresho kandi ntekereza ko mu kanya barababyishimiye bafite umutima umeze neza murakoze kudukurikirana kandi twizeye ko n'ubundi bikurikiyeho nabyo murajya murushaho kubyumva neza kandi murakoze cyane ndashimira Croix Rouge y'u Rwanda kuba impaye aya masabune ndetse n'iradiyo kugira ngo njye numva amakuru aya masabune ngiye kujya nyakoresha mu isuku n'isukura murakoze Croix Rouge kaguriro oye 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 nitwa Rwagasore Joseph nkaba nturuka muri Karabu twite ku buzima turashimira Croix Rouge y'u Rwanda iduhoza ku mutima ikatuzirikana turayishimira ibi bikoresho iduhaye by'isuku n'isukura tugiye kubyitaho tuzakomeza natwe kuyivuga mu Rwanda hose murakoze Ingabire Joyeux aba ndi muri Karabu y'isuku n'isukura mu mudugudu wa Rugaragara aba ndi gushimira cyane cyane Croix Rouge y'u Rwanda yatwitayeho ikaba yaduhaye ibikoresho byo kwifashisha mu isuku natwe
tukaba tugiye gukaza isuku kuko babidufashijemo murakoze. Ama radio yatanzwe na Croix Rouge dushimiye abantu baje kubyakira ndetse n'abantu babitanze. Ikirutaho dushimiye abantu bose badukurikirana kuri channel yacu ya YouTube tubasaba no kujya bakora subscribe kuko twagiye kubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye harimo ikiganiro kitwa uwabigeze uko yabigezeho n'icyo wamwigiraho ndetse hazaba harimo n'ikindi kiganiro kitwa iterambere ry'amakarabu n'ibimina hazaba hariho n'ikindi kiganiro gikomeye cyane kitwa ikomedi zigisha hazaba hariho n'ikindi kiganiro ariko reka mbe mvuki yafungiye aho ngaho n'ibyinshi tuzabagezaho gusa umuntu wese ugera kuri YouTube akahita tubona ajya akora subscribe na like kugira ngo ibintu byacu bishobore kuzamuka kandi twiteguye kubagezaho ibintu byiza murakoze.